Hari ijambo abaturage bakunda gukoresha ryo kuvanga abamotari nta bwenge tugira. Twaye moto ukarenda umena undi wa mbere. Ese ntituri abantu? Ese ubu tunaniwe kuba twakoga, tukambara neza, tukajya gusenga nk'abandi? Icyo kintu rero niho hantu uzasanga. Hari ijambo abaturage bakunda gukoresha ryo kuvanga abamotari nta bwenge tugira. Ubwenge ubundi ubwo wabukura hehe uri muri ubwo buzima bumeze gutya, kuri pressure, uri mu buzima bw'umuriro bumeze gutya? Wakura hehe ubwenge bwo gutekereza koko? Nabo barabizi, si bose bazipakira, nibo bazipakira. Ahubwo njye ndibaza abantu bati njyewe njya ngira amatsiko, umuntu wifata agatanga itegeko nka ririya ryo kuyobora abamotari muri iriya système, kuko aba afite umutima wa kimuntu, aba azi ahantu umunyarwanda avuye n'aho ashaka kugera, aba yumva ko twebwe tuzatera imbere gute, tuzazamuka gute, nzava kuri moto njye hejuru gute? Kuki hatabaho ubuvugizi bwenkanya abantu dukora Dushakire ikimotari ubuvugizi, twishimye? Turagomba. Kubera iki turengana muri ubu buryo kandi muhari, murahari, muratureba, ariko nta kintu mushaka kudukorera? Nta kimana yonyine, ngenda nashoje. Hagira undi, hagira undi. Ihangane, ihangane.